Yo, bimeze bite? Uwayenga iwacu Igicucu mwawe kiza gisubiza kitazi ko icyorezo cya corona virusi cyateye abantu cyarembeje isi. Icyorezo uranyifite cyangwa cyakugeze mu bwonko cyabumunze, none nimwe uratekereza kicucu gusa. Uranyumva ikigo gifite twajyana ikirayi gitetse muri runonkora. Ubu urabona ibyo njyewe nkeneye kugira kuvugana nawe tukavuga. Tangira n'ukuntu ukase shapeti. Katwumvikane. Twumvikane nawe. None se bro, Winyegera ariko. None se bro, Oya, wizotora umuntu ntuhakora igicucu gusa. Mbwira. Wanyeretse turetse za hano se. Igicucu uri kubona hano ari muri gare cyangwa uri kubona ari mu isoko? Kariho kandi naho binjiramo batanze 100. Niho abantu binjiramo babaza bakishyura 100. Ariko nanjye ariko n'ubundi nari mbizi na hano ko hatari muri gare, kuko na modoka ni kure iparitse, nta nubwo ari mu isoko, nta n'ibicuruzwa ndi kureba, ahubwo nari ndi kubisaba mbere ko kwihagarika, kuko ndumva ibintu byakomeye hano hasi. Nakubwiye nyine kuko atari muri gare atari no mu isoko, niyo mpamvu utagomba kuza kubimbaza, kandi sinkora kuri tuwarete publique. Okay. Mwambona iki kintu gifite agatwa jyana ikirayi gitetse muri runo kukanzinyara hanga ndanyara hariya kare kamanyara kumva ndahanyara kandi nta kintu ndahanyara. Usha petit, ukurahanyara sha. We petit. Nakubwiye ngo nyara aho ngaho. Ninubwiye ngo nyara aha? Ngo nyara aha? Ibitekerezo. Ibitekerezo byawe biba bizima, ariko ntabwo uzi ko kunyara ahantu mu mujyi ari 5000. Kuramo vuba unyishyure. 5000 se? Kuramo vuba unyishyure cyangwa bro katwumvikane. Nukuri kumanura ariko ukuntu umeze, inkweto yarandaririye, urabona ino riba ryarariye. Wangicucuye cy'ibinyusi bibi biri no kunuka. Urabona koko iyi nkweto koko 5000 nabikure. Ni ukuri kwimana nta n'igiceri mfite. Nari mfite desa gusa bari bampaye, niyo kandi nahise nyakoresha. Urumve ko nta kintu nsigaranye. Ku buryo nta n'ijana wasaguyeho. Ariko se nyakubahwa, uzi ko nyakubahwa wagezemo, girira impuzi ugire n'abagaragu bawe. Se kicucu, ubwo ngubwo turabigenza ute? Nta kundi nyine, ubwo urihangana. Ariko ndimo ndabona aka gakote kameze nk'akabamenya, agapira nako ni nk'akanyatso. Ndavuze ngo manze ndebe uru bage. What? Bage nk'izi? Gusa iki kintu kuki utarakijugunya sha petit frère? Iyi niyo bari baranguriye 2009. Kuramo. Ariko se bro, ubu koko kurabijyanye. Kuramo n'iki gikuru. Akumiro ni umususu w'ifundi. Ubu ndagera mu rugo niko inyusi yandaririye. Mve n'uruva gusenya ntabwo rwari kujya no guhinga rwose, byose rwari rugiye kubikorera icyarimwe.